Peti rero ijambo ni ryawe na usoze iki kiganiro ugira icyo ubwira abanyarwanda mu kwaguka ndetse we na nyine rwa rutonde wenda wabona bazaya bazagukurikira kaburutonde rurerure rw'abavuzagani wacu ijambo ni ryawe. Murakoze cyane nyakubahwa Jean Paul. Ngiye icyo mbabwiye ni uko gusa rimwe ntekereza nti abo banyarwanda bahetse impyisi igihe kirageze mu by'ukuri ngo bagire isoni aho bagejeje u Rwanda, yenda bayihetse bavuga ngo koko ije kubaha demokarasi bari babuze, nkeka ko ubu babonye zeru ku mugani washaka. Bayihetse bavuga ngo ije kubaha amahoro, nkeka ko ubu babonye zeru mu by'ukuri nabo ubwabo bagombye kugira isoni. Ngenda shimira abantu nka Sekidende byibuze batinyuka bakaza bakavuga bati twarashyigikiye twagize gute, ariko vraiment twabonye koko twabonye zero. Uyu munsi muri uyu mugoroba rongera kugaruka ku by'amashaka, kuko bimaze kugaragara ko amashaka bose mwese mwabivuze amashaka yo mu Rwanda ntayahari, nta n'icyo akora, kuko niba barashinze amashaka nkeka ko njye nkeka ko ngo aho ntangiriye guhaguruka mu by'ukuri nahagurukijwe na Kizito, maze kubona ko Kizito apfuye nabonye ko nta muntu udashobora gupfa, nubwo nari nzi ko FPR yishe yaje ibikora kuva abo banyamashaka kubera politike y'urwango bari bafitiye Habyarimana, barakomeza benyegeza umuriro bayitiza umurindi, kuko iyo baza kumenya ubwenge bari kuvuga bati reka turengere inkiko z'u Rwanda twishire hamwe, kuko Habyarimana yari bibabwiye. Nzahora mbibibutsa ati nyabuna muritonde mutagwa mu mutego w'umwanzi, we akisunzu navaho tuzagira amahoro. Amahoro ari hehe ko abanyarwanda bari Marie-Jeanne amaze kubivuga. Marie-Jeanne yo nkakubwira ngo uyu munsi abantu benshi tuganira basigaye batubona hano imbere y'amaradiyo baratubwira bati se mu Rwanda abantu bariteguye, icyo babura ni abantu kuko bo kubahagararira. Ariko nkongera nkavuga nti buri wese navuga ngo weho genda ngo ngende asigara ndi Buraya ngo bariya nibo bagize ndabarahije ukuri, ibyo ni ugushuka abantu. Ahubwo mugomba kuvuga muti niba koko mwararangije kwiyemeza mukamera nka ba Kizito rwose, mukamera nka ba niyo mugabo, niyo hasigara abantu babiri tukagenda turi benshi. Gitumye FPR warabyivugiye Marie-Jeanne, ujye ukomeza uhagarare ku ijambo, warabyivugiye uravuga uti icyo gihe hari muri 1994 bamaze guhitana Rutayisire, Imana ikomeze imuhiruko ridashira, ugakomeza ukavuga abantu bakakwita umusazi, kandi hari benshi bari muri ka yawe bemera guti baba kujya inyuma ya FPR. Uyu munsi wa none turi gukora misa yo gushyigikira intwari Mukashema, kuko nayo yanze kugwa muri uwo mutego ikavuga iti no, ntabwo nzajya muri ibi bintu, ntabwo ari ukuvuga ko mwarimo guza imyanya guceceka, ntabwo mwari guhabwa imyanya nk'abandi bantu benshi bayibonye kandi bamaze kwicirwa na FPR. Uyu munsi wa none niba icyo gihe warabivuze uri umwe, abantu ntibakumve. Nkeka ko ariyo mpamvu FPR ikomeza kudukinagaza igakwica yarigize iyo ntare nk'uko Tarcisse yabivuze, bagaburira ibice byose igahora irya, kuko umunyagitugu mu by'ukuri ashyigikirwa n'abantu bose bemera akarenga, ariko abantu bavugiye hamwe bakaba benshi, igituma nka Rashid bamufata nka kuriya akagenda bigahera bikagenda gutyo, ni ukubera ko koko abaruka z'ubushize umuntu wabivuze iti abantu iyo bahaguruka bakaba ari benshi. Abanyarwanda ahubwo nibamenye ikintu cyo kuvuga bati niba abo bantu baje kubarengera mbere kugenda ari umwe cyangwa babiri, nta mugore wa mukobwa wo muri Sudani yarahagurutse kubera umugati igiciro kizamutse, ariko igihugu cyose cyaramukurikiye. FPR ndabizi neza igihe bishe Theodosia wa muzunguzayi, mwarabibonye koko mu minota ibiri abasirikare bahise baza bahetse imbunda bagize gute kugira ngo bakange abaturage, ariko izo mbunda nubwo bazikangishije abaturage hari muri kiragi, ariko imyaka ntekereza ko abantu batazajya bavuga ngo twege ngo ni ukubera ko turi ahantu hashyushye, turi hano muri Bwota Masimbi ngo tuvuge ngo twege ntabwo tuzajyaho, ngo abari gomba kujyaho n'abantu bari mu Rwanda, kuko nkeka ko hakwiriye kuziga ubundi buryo, yenda butagomba kuvugirwa hano kuri ntuza kuri izi televiziyo, ariko ubundi buryo bwo kugira ngo abantu bajye gusutena abantu bose, abantu babagara imbere. Nuko Ingabire yagiye
bikamubera kuriya nawe yere kwibona wenyine nkuko abandi bantu babivuga yenda nawe nuko ari wenyine niyo mpamvu FPR ikomeza kwicira hejuru FPR rwose igeze kuri abanyarwanda uyu munsi nkisabira n'abandi bantu abo bose bahetse impyisi basohoke rwose benshi bari mu Buraya abantu benshi barihishe uzi neza ko atigeza agira uruhare rwo muri iyo ntuza jenoside usibye ko FPR ifite intwaro koko nyi buri munsi intore zikubitisha abantu niba uvuze uri umuhutu ufite ingengabitekerezo niba uvuze uri umucikacu narakurokoye niba ugize ute abantu bose bagomba kwemera idini rye nakoreye di normans itakora kuri ifite ku mirengera abaturage bayo abaturage bo mu Rwanda bari ku gisuti abaturage bo mu Rwanda nta handi hantu ushobora kwibaza ko muri iki kinyejana cya none abantu babayeho baraswa abantu babayeho ngo wabo bagira abantu babayeho mbese ibintu byinshi byose mwavuze sekidende yabivuze yakwezi na akazina nikundira ka François uriya mutagatifu naramukundaga François d'Assise nyaboneka sekidende ako kazina ntacyo gatwaye nakaraye aho imandwa z'i Rwanda zasinziriye ntabwo kazagaruka rwose kazajyane na kiziya yabo byose oya nibyo oya biteye isoni kuba rwose uyu munsi twitwa amazina y'abakristu abihaye Imana bari mu yindi vanjiri iyo batatwigisha ntabwo nanjye ubwanjye ntabwo mbyumva rwose rimwe na rimwe nda ushobora kuba ufite n'ukuri ariko ngo buri wese azabazwa ibye weho nzi kuri gutanga umusanzu wawe nzi ko rwose nta kubutageze we kirisisa ku banyarwanda ubabwira uti ibintu bimeze gutya ndabimira nkasaba n'abandi bantu bageze muri iyo myaka yawe babona kuri aya marorerwa abanyarwanda bicariye abanyarwanda uvuze wese baniga unize wese abandi bose bakabasuzugura bakabagira ibyo ntazi nduzi ko koko nk'ariya amazina Marie Jeanne yavuze bita abantu ngo kubera ko batinyutse kubavuga ngo harya ngo bafite abameneko ngo baneka niba ari twebwe dufite ukuri turi kwamagana akarenganye kuki twagira ubwoba abagomba kugira ubwoba bakagira n'isoni ni abantu bamaze abanyarwanda ni abantu bica abanyarwanda uko bishakiye ni abantu bambura abanyarwanda niba rwabuze isoni ntabwo ari twebwe rwose tube nka niyo mugabo niyo abanyarwanda bapfa tugomba guharanira uburenganzira bwacu ariko azira buharaniwe twebwe twese sekidende yavuze ngo nibo bagomba kugisubiza pa question ni buri munyarwanda wese ugomba gusubiza ubona ko ari agatinyagazo kandi koko abantu benshi muraganira hano inyuma ya kamera murimo kuganira nibyo rwose harakarengane wita ko niba harakarengane wowe umusanzu wawe ni uwuhe ni umusanzu wo kuza tukareba iyo opozisiyo iri kudufasha twese tugahagurukira rimwe naho nihaguruka umwe umwe n'ubundi ni hahandi ya ntari izakomeza ikuremo ijisho abantu biyemeze kujya bayiha pariti yabo nk'uko abanyamapariti n'ubundi bakora bakavuga ngo mwabimenye se kuko bakaba ngo bari muri izo za PL ariko bari muri FPL no igihe kirageze ngo abantu bambare umwambaro umwe bibe umweru cyangwa umukara ujye mu mweru uzi kuri gushyigikira ukuri wemere ukuzire ujye mu mukara wemere ujye guhabwa ibyo byose bya shitani bizakujyana mu muriro nta bindi nge nabona mvuga muri uyu mugoroba banyarwanda kazi igihe kirageze ngo twigobotore rwose ngo yagiye akeneye agikorwa ntabwo ari ukuvuga niba twicaye hano ni intimba yo kubaka u Rwanda dufite tubona aho u Rwanda rugeze mu by'ukuri ntabwo ari ukuvuga ko turi intwari turusha abandi ariko mu gihe twatinyutse gutya ntabwo tuzajya tuvuga ngo ntabwo tuzagira ubutwari bwo kujya ntawe mbishinzwe ntawe mbihatira ariko ngewe ntabwo nzahagarara hano ndi kukoshya abandi vuga ndebe ngo hanyuma ngo ngewe ngo ntabwo nshobora kuza nta question mukora amaliste yabezi yemeza kugenda ngewe nzagendamo yena bashaka basa nkubite wa mbere ariko FPR irakabije murakoze urakoze cyane urakoze icyo navuga nuko determination ni ngombwa determination rwose ni ngombwa mu bintu byose kwiyemeza nubwo hasigara umwe cyangwa babiri iko byagenda kose
cyangwa ngo nuko abantu batekereza ku byo bagiye gukora bakareba inyungu n'igihombo, noneho inyungu yamara kuboneka ko ariyo nyinshi abantu bakayikora, igihombo twabona aricyo cyinshi abantu bakabyihorera bagashaka ubundi buryo. Ibyo nibyo nasorezaho kuri icyo gitekerezo cyawe urimo kudushyikiriza. Reka hari n'ibindi bintu reka tuzagenda tuganira, kuko ibi bintu byo JFPR birarambiranye kuko abantu bahora babivuga, ariko twese sinzi niba hari ijambo ryigeze rivugwa ku isi nka FPR. Ijambo ryitwa FPR ku isi ryaravuzwe, abantu bararivuga, isi yose irarivuga, ariko nta gihinduka kandi batarivuga neza. Abantu bose bavuga ibibi byayo, bavuga ibibi, ariko nta gihinduka. Dukwiye rero kuzareba ikitagenda neza tiba tutahindura umuvuno kugira ngo FPR ive ku butegetsi igende, igomba kugenda. Irimine, wasoza nawe, wasoza ikiganiro ugafata iminota yawe nawe ugasoza ikiganiro cy'uyu munsi. Urakoze byose wabivuze, uretse ko kuvuga FPR bidashobora gushira n'umwuzukuru azabivuga n'umwuzukuru n'ubuvuzi nk'uko umaze kubivuga. Ariko ndavuga ibintu bye, nta minota ndi bufate keretse n'ibiza kunshira. Determination ni ingenzi. FPR ntushobora kuyihangana n'umuntu wa yonyine, n'ubwo tugereje kure zayishobora. Ishaka n'ikishanga ari cyo kwikubita mu rubavu, ukayikubita mu nkokora, byanga byakunda ugacika intege. Mu Kinyarwanda baravuga ngo intwari ntipfa, iratabara. Ariko ibyo ndagegereza Abanyarwanda, kuko bafite isekuru ibicaye ku mutwe. Utabarwa a determination y'umunyarwanda uri prete izaterwa n'umunyarwanda. Ibyo tubyumve kimwe, nta nari mu rugamba rujya rutangira guhaburuka yanga byakunda aragomba kubitanga. Iyo habaye intambara hagomba kuba n'ibitambo byakunda. Genda kubwira Abanyarwanda uyu munsi sinshobora kumva baraje batwaye abana batatu mu rugo rw'umuntu barabarashe bose, barangije bagiye gupfukama ngo byibura nibabahinira, barangiza ngo murakoze muduhaye imirimo. Nta munyarwanda we koko, n'ubundi ko sindabona umunyarwanda wapfusha icyo yigaragara. Bibaho, asaba umurambo no gushimira ko babayemo. Sinzi nimba tarisiti cyangwa se sekidende bo bazi iyo migani ya kera kuwe n'abahitoriye abidishi ngo babayeho. Abanyarwanda nibareke kuba babidishi, nibareke gukora icyo kintu cyose ngo mutego mwidishi. FPR yabaye umwidishi, umukuru w'abidishi, ikica batiyego mwidishi, ikarasa abantu batiyego mwidishi, igafunga umuntu wari uzamuye itara ryo kubatabara mugaceceka, we yanze kuba umwidishi bakamwica mutiyego mwidishi. Birababaje. No muri Bibiliya baravuga ngo ese ufite iki, nimba ugiye gusaba ufite iki ngo ngihereho nguha gufasha? Abanyarwanda ni muhago anu muzago maze kubavuga anu icyo mugomba kumenya ko FPR n'umwicanyi kuva yaremwa, kuva yatangira gushingwa, kuva yatangira ku Bugande n'umwica, Mozambique n'umwica, ahantu hose n'umwica, iza no mu Rwanda mwabona uko yaje yica ngo bafashe za gihe gitugu
umuntu wa mbere w'umunyarwanda bari kagitumba babanje kumwica numwica ugeze uyu munsi rero uracyapfa warapfuye turapfusha benshi turahamba duhamba mu nzu tubaka hejuru y'imirambo y'abantu muraceca ati jamboro ntabwo yemerewe kuvuga ngo so yarapfuye cyangwa nyoko yarapfuye kubera se kugira ngo utavuga ko ari we wabishe icyo kimwe cyo FPR iri guhagararaho kugira ngo utazayitunga nyamara buri muntu wese azuwamwica azuwamuhera buri muntu wese azuri kumwicira arareba n'ugamije kumwicira reka mpagarare abanyarwanda no kuvuga byinshi mpagarare umunyarwanda ahava akagera segatwa aguruka nubwo ashigaje nyuma y'amateka wendeje wazaranira u rwanda gahutu uko wahoze wabayeho nta n'umuntu ugomba kubwira ngo ntukitwe gahutu haguruka uharanire ubumwe wubaka ubumwe nk'uko twahozeho gatutsi nuko duharanira ubumwe bw'abanyarwanda nk'uko twabyiyemeje nk'uko n'ubundi byahoze sino igihugu kirasigara ari umuyonga igihugu kirasigara ari amatongo igihugu kirasigara ari icy'abanyamahanga nahoze nsoma kibiraro reka mbahurugero kibiraro yarashimye ntabwo kwari kuvugura amazu meza ngo yari yabarawe irasakuza ubu ntibaraza ariko biracyari mu maboko y'abantu kangondo bari kubirukana mwumvise uwaba ni impunzi mu gihugu ibyo kabaremeje yahoze avuga ko aho nahoze mbibona ngo abanyarwanda bahoze ari impunzi mu gihugu ngubu muri mu gihugu cyanyu impunzi zigeze zisenyerwaho kuva muri 73 kugeza muri 94 muri 90 ninde munyarwanda bigeze bafata agafuni bagasenyera ninde wigeze abona ubukunguzi bw'abanyarwanda bw'ubuyobozi bwabaye ko ubukunguzi buturenze ukaturenga turebera ntabwo ari twe ni FPR ubukunguzi burabarenga ngo umuntu yari inkunguzi bayikubita isubyo inkunguzi iterwa amasubyo abanyarwanda bamwe mufite amazi ari mu isubyo ntawundi uzacogoza FPR twe twaratangiye turabashyigikiye ariko nshyigikira bariya bana bo mu rwanda baremera bagatanga amaraso inkonji zibarimo bari gupfusha bari gukubitwa bari kwamburwa bararaguza bakemera gutanga amaraso abandi bari hehe muri kubabera ibigwari nimureke kuba ibigwari nta ntwari b'ikigwari intwari iratabara iyo yapfyora ari intwari hapfa umubiri ariko we ntapfa burundu nanabibutsa bariya bantu baza gushinga mwabava besheriza ni umuntu araje ati aravuze ati shaka ishaka cyane abandi ko bavuze ngo urapfupfuye mu mwanya nabwira ukuntu twambaraga amaparti liberali kandi harimo afuri harimo FPR abaperezida harimo FPR none haje no gushinga mu cyaka mwitonde mudahava muheka ibirura mugasubira irudubi isuri kongera ikabahitana nk'uko yakomeje guhitana abanyarwanda FPR rero mwese mwagure tuyirwanye uyirukane witeshe umutwe izindi duhora tuvuga FPR ikashyekerwa ikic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 ik
tukabatabaza tukabiyama barahari abwe mfiri gukora ibintu kugiti cyayo ifite bacebuja ifite abayiyoboye ifite n'abayibingumo ingufu nkunze kubivuga kenshi dutere imboni inyuma umuntu ufite ijanja uri gusunika FPR umupolisi ararashe ahamagara gitifu ati nzagutwika bagatwika abantu mu makontineri isi gaceca bagafunga abantu baharanira demokarasi isi gaceca reba imyaka ingabire amaze hari yaracece n'abandi reba urubyiruko turi gupfusha bari gucece baracecetse abantu ibintu ngenda ngira ngo mbabwira ngo FPR ifite umuntu
uyikoreye akayoherereza kajya kwica kandi ari iyi ndabivuze bishobora kunkoraho ariko mureke twambare ubusa mu mitima yacu tugaragaza ukuri kubyabaye n'ibiri kuba FPR ifite umuministri umwe ari nayo mpamvu tuzatsinda kuri demokarasi mu matora se hehe se kuko ngo akabigira kabigize karya imboga kariti tuyirwanye ariko dukubitane dukubitane uriya muntu bashyigikiye nawe arakenewe tutari mboni rero kuri polisiyo yo hanze ibindi nzabivuga kuri icyo kintu cy'ubutaha dufatanye n'abandi ubushakashatsi bukozwe tekide ndashaka ubushakashatsi Betty Jane Mwemayire dushakashaka abantu bari kohereza FPR kwica abantu kuko ntabwo ariyo yonyine nubwo nabo ari abagome n'ubundi babigisha kwica barica ko babizi ariko bafite ababari inyuma ntabwo ari gusa ishyamba si ryewe urakoze cyane urakoze rwose ku musanzu wawe uduhaye uhaye abanyarwanda ikiganiro ni cyiza cyane twanakomeza nejo mu gitondo naho ryari abantu ba muri chat bandikaga aba badukurikiye rwose tuzakomeza tubiganiraho kandi tuzavuga kuri opposition mu gihugu yo hanze y'igihugu ubwo rero nagira ngo mbashimire mwese dusoze amasaha yaturenganye dusoze ikiganiro cyacu cy'uyu munsi tushimira ba Beya ba Philippe Ntawizera Karino Bebe Fulino A Denise Irambona twitabare urakoze abo bose baracyahari mahoro niyo nshuti hari Foster Rutayisire abo muri Zoom Beya komere cyane umusirikare Hilal Marcel arahari nawe urakoze mwese mugire weekend nziza turacyari kumwe mu biganiro byacu bya buri munsi radio na televiziyo ikamba.